Bidoblereja Matisi akira karengwa. Habayeho umugabo akitwa Matisi. Matisi iberaho yihakurengwa nabi ngo arakise. Nyabuneka kora subscribe kuri Bwenge Media. Murakoze bukeye bandi batangire guhinga ibishimbo. Habona baratera hirya no hino. Wamonya butagira kagore nagire nakana. Ati nabyanje ati hirya no hino ni ndabire. Matisi arakugendera hubuze udushimbo twari mu kamuga. Haradutoranya uko atoranya iki gishimbo cy'umutuku kirivugisha kiti Matisi uguweho. Matisi aza kucyumva n'umujinya mwinshi aragiterura gitinya hasi mu rwondo. Ati nanze ko aka kano kantega iminsi. Rutuku rw'igishimbo cy'uko wambonye numvanje mu nkono. Umuriro ngezi igati nikuzaruha. Inzara iza guturumbanya ku musozi. Wibaze niba warigeze kubaho uzi yuhakuya nurambirwa utumbaraze ku musozi. Abagenda babutse sibyo wambaye bagira ngo dore uyu munyagwa wapfuye nabi. Igishimbo rutuku kiti usibonera nongere bikubwira usibonera. Matisi aricecekera ageze aho ati ceceka wagashimbo we wingira ubusa. Rutuku itindi agashimbo ariko wowe uzahinduka gahu. Aho bigeze birekeraho gutongana. Matisi yicwa n'inzara. Matisi akomeza gutoranya ibishimbo. Bukeye ndisuka n'imbuto ajya mu murima arahinga. Haratera ngo ageze hagati inzara imubuza hirya no hino. Ati ndeka imbuto isigaye ati reka ntere nitera nzabona ikizantunga. Arakomeza arateragera igihe azamuri suka ikamunanira. Arihanganira intabire arayirangiza maze arataha. Ariko amara yangara ageze imuhira. Ati nje dute kutubure tw'ibishimbo narobanuye. Arebye aho yari yatubitse asanga cya rutuku cyadutwaye. Ati yebaha zirangiye ati gisigaye nukwiyahura. Nuko yendo mushumi yizirika bityo zariyahura. Nuko ubuhuha butangira kuvuga. Ingunzu ziramurabukwa ziraza zikuraho umwanda. Mukanya cya kinyagwa cy'igishimbo kirahatunguka kiti emera upfuzize ubwenge buke bwawe genda uvuye na urakanyagwa. Upfuye uvuze ubuhuha mu kabuno. Nuko Matisi afata kirugira ati more